urashaka inyamibwa mu mibare nkuko no mu rukari za nyambo ziri hano mu rukari burya zigiramo inyamibwa yitwa muramusanga muramusanga no mu mibare rero nayo yiburanishije habonekamo inyamibwa yego gaburanishije mburanishije gatatu yonyine wankundiye nkabanza nkakubwira cumi na kabiri ya minota irashira nawe tubwire abantu batatu baboreje u Rwanda hano Nyanza batubwire gatatu ariko gatatu duhereye kuri gatatu bavuga ubutatu butagatifu tuhere hanze ubutatu butagatifu hanyuma na Yezu uburyo ngo yagwanye umusaraba gatatu yihakanwa gatatu yabambishijwe imisumari itatu yamaze mu gituro gatatu yanaguzwe ibinyacumi bitatu n'umwe waje kumwerekana yamusomye gatatu ashaka kumwerekana hanyuma ubwo tuvuye hanze ariko mbere yo kuhava buriya n'ikimenyetso cy'umusaraba bakora ahantu hano ariko bakavuga amagambo atatu n'abanyarwanda rero nabo bagiraga ikimenyetso nabo bagakora ahantu hane bakavuga amagambo atatu icyo nagikoraho kuko abenshi ntibakeye ku ruhango rindahangarwa igituza kigutuze mu Rwanda urutugu rugutura abanzi hanyuma abana nabo bagira amazina akomeye burya ni batatu ibyo nibyo bita kokora subiramo icyo kimenyetso kugira ngo abanyarwanda bamenye ko ibyo bavuga ko batwigishije gusenga natwe twari tubifite ku ruhango rundahangarwa igituza kigutuza mu Rwanda urutugu rugutura abanzi baguturwe komeza